leta leta urumva mu kanya remeze kuvuga hari inkunga zirimo zigenda ziboneka zinjira mu isanduku ya leta biragoye koko ndanye nyumura kubona nk'iranguzanyo kera kigega cyese cyatanze navuze umwana yanjye ubundi umuntu ambwiye ngo ngabanyere amafaranga kuko baravuze bati muyashyire mu buzima muyashyire muri imiryango itifashije mugerageze mwishyure ku myenda mufite yihutirwa hama mugerageze mufashe inganda kuba noneho yanusuka kandi navugaga abandi kubwira abanyarwanda ntibongere kukagaya ngo bagajugunye hariya yanusuba yongere ive ku nusu ni burigere ku biro bitanu ubwo inkunga zirimo ziboneka ariko abanyarwanda bumve ko babonye icyo kurya kandi bigende bigere kuri bose buri bose bababaye ngira ngo niyo mpamvu mu gitekerezo nari natanze ko ari kuvuga ati twa dukuriye komite de crise kuko ndagira ngo bashaka uburyo bumva abaturage kuko ni umubyeyi ye kwirengagiza ijwi ry'umwana uri muri ra mu gikari kubera ko ashonje kubera ko inzara imwinshi nzi ko bikomeye nzi ko ari ibintu bitoroshye ariko buryo uri mu buyobozi nyine ubuzi kugomba gukora ibikomeye nyine ntabwo bari gukora ibintu byoroshye nibarebe uburyo batabara abantu kugira ngo abantu bekwicwa n'inzara nibwo abantu bagomba kunga ubumwe nibwo abantu bagomba gufashanya kubona rero hari abantu bashaka kuba barusarira mu nduru birababaje hari ikindi kintu nabonye ngira ngo nibukiranye mu banyarwanda hari ikintu kigoye nabonye ko abantu barimo bagaya utwo barimo guhabwa nibyo nidukeya koko ngo ari kongo kango kazira kagira gutera kanga mujisha ko ntabwo kanga mu kanwa ngere tubaye ikaze nshuti bakunze mu mavuta ivuno online ntimizere ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane mu mese mukomeje kubana natwe mu biganiro bitandukanye mukomeje gukora subscribe kuri YouTube channel yacu ndetse no gusura ikinyamakuru umubavu.com tuba tubafitiye amakuru atandukanye yaba aya politike ay'ubukungu mu nce zitandukanye cyangwa se mu bisata bitandukanye hose tuba tubagera kugira ngo tubabwire uko gahunda zimeze kuri iyi nshuro rero tugiye kuganira na Madamu Victoire Ingabire murabizi ko atari umushyitsi ku Mavu TV online mu minsi mike nabwo twaraganiriye muri ibi bihe rero dufitiye inama nyinshi yatugira adufitiye ibiganiro bitandukanye afite ibitekerezo nawe yatambutsa bikabasha gufasha abantu muri ibi bihe byo kwirinda coronavirus ndetse n'ibyafasha n'igihugu mu rwego rwo kugira ngo habeho kunoza gahunda bagenera abaturage kuri iyi nshuro rero tugiye kuganira ariko turibuze kugaruka cyane cyane hari itangazo mu minsi ishize basohoye baraza kuri tubwiraho bari tugaririzaho batubwire n'impamvu yatumye baritambutsa ni ku cyemezo cyari gifashwe na minisitiri w'imari cyangwa se wa Minicofine aho mu itangazo yari yasohoye bwari uburyo bwo kugira ngo abantu be gukomeza kubakatimije ku mushahara wabo bakuraho amafaranga ajya mu gaciro development fund so rero nka Darufa umurinzi ni ishyaka ritaremerwa gukorera mu Rwanda ariko umuyobozi waryo yagize reaction ashyiraho nibyo ngira ngo asobanurira abakurikira mu Mavu TV online hanyuma tugire n'ibindi tuganira natubwire nuko kuri ubu ngubu karantine imeze hanyuma tuganire n'ibindi bitandukanye nagira ngo wongere usuhuze abakunzi mu mavuta ivonoranye okay murakoze kumpa kongera kumpa ijambo kuri antene yanyu ndabashuhuje shuhuje nabumva ikiganiro cyane ni byiza ko dukomeza kungurana ibitekerezo muri iki gihe gikomeye cy'iki cyorezo cyugarije isi yose tukaba twaragize n'ibyago by'uko cyageze mu Rwanda kabingira ngo nongere mbwire abanyarwanda ngo bahumure bakomere ntabyacitse ihari ibihe birakomeye ariko ntabyacitse ihari dufite n'amahirwe yuko ejo nimugoroba umubare wazamutse w'abarwayi bageze mu ijana rirenga none twagize amahirwe uyu munsi ku cyumweru badutangariza ko umubare wagabanutse w'abantu batanu bivuze ko nanone umubare wagabanutse n'amahirwe abemera Imana dukomeze dusenge Imana irinde igihugu cyacu kugira ngo rwose iyo ndwara yo kudusiga tugejeje kure nk'uko mwabonye byagenze mu bindi bihugu kandi ari ibihugu bikomeye njye mpora mvuga ko mfite impungenge ko kiriya cyorezo tugize ibyago kikagera mu baturage b'igihugu cyacu ko abantu bashira ugereranyije n'ubushobozi buke igihugu cyacu gifite nabongera ngo rero nkomeze nshishikariza abantu kwemera rwose ingamba abayobozi b'igihugu cyacu bafashe zirakakaye nibyo
kuguma mu rugo ndabyumva abantu benshi birabaremereye abantu benshi mu rwego rwose biraturemereye ariko aho kugira ngo umuntu ahore nakiriya cyorezo twirinde kugikwirakwiza ni byiza ko abantu bemera izo ngamba nubwo zikakaye ahubwo dusigare twiga ese ni gute twahangana n'ingaruka z'izo ngamba zikakaye zafashe kuko birimo biragira ingaruka ku buzima bw'abaturage n'ibyo baruvuze tutari itangazo nasohoye ariko bavuze iryo ku gaciro development ariko nge tangaza ubundi ne nasohoye byahereye ku mafaranga nari mbonye ko ikigega cy'imari isi cyari cyahaye u Rwanda inguzanyo yihuse ya miliyoni 190 ndavuga nti ni ibintu bishimishije noneho ubwo mu minsi yashize twibazaga tuti ese igihugu cyacu nibazo kirimo cyakurahe amafaranga ubwo ntubwo ari inguzanyo izishyurwa ariko ni buriyo nguzanyo irahari ndetse nabonye na ambasaderi wa Amerika avuga ati twatanze miliyari y'amanyarwanda nabonye na Beka ivuga iti turatanga miliyoni 182 urumva rero n'ubufasha kandi bakavuga bose tuzakina muri leta leta rero bwa buryo bwo gufasha abaturage burimo buraboneka ariko mbere yuko ngera kuri leta ndagira ngo nongere nibutse abanyarwanda muri rusange kugira wa mutima wa kimuntu tukagira ubuntu tugafashanya hagati yacu niba ufite ibiro bitanu ibuka muvandimwe wawe uri inyuma y'igipangu cyawe udafite na gatoya nongere ngaye barusarurira mu nduru abantu rwose barimo barya utuntu tw'abandi abantu barimo barirya bakimara mwabonye itegeko rya Minaroc amabwiriza ya Minaroc avuga ati niba ubonye ubufasha bushyikirize inzego z'ibanze aburi bubishyikirize abashonje kuko baba bazi akubera babaje ko kugeza ubu biracyagaragara ko harimo bagenda banyereza iyo nkunga ntoya iri kuboneka abantu bakayifata ugasanga ari kuyinyereza ariko nashimye ko ubu ngubu birimo bikurikiranwa ku buryo nizera ko ubwo batangiye babahagurukiye inzego zishinzwe zabahagurukiye abo bari gukurikirana barimo kurigisa ako gafashanyo gakeya ubwo babahagurukiye ko biza guhagarara ariko nsaba abanyarwanda tubinyangamugayo mu bundi muhe bikomeye nk'aha nibwo abantu bagomba kunga ubumwe nibwo abantu bagomba gufashanya kubona rero hari abantu bashaka kuba barusarira mu nduru birababaje hari ikindi kintu nabonye ngira ngo nibukiranye mu banyarwanda hari ikintu kigoye nabonye ko abantu barimo bagaya utwo barimo guhabwa nibyo niducyeya koko ngo ariko ngo kangukazira kagira gutera kanga mujisha ko ntabwo kanga mukanwa umuntu rero kuvuga ngo tutuntu bampaye ngo niduke ngo ngiye kutumanika ngo nzatugira urwibutso niba ufite ugiye kutumanika ufite icyo kurya ahubwo rero wigifata wikagaya gahe none kuko hari n'undi udashobora kukamanika we wabuze icyo ashyira mu ndape udashobora kukagaya kuko akabonye we yagateka tugire ubumunyangamugayo iyo bikomeye niba abantu bagomba kurangwa n'ubupfura abanyarwanda ntitugarure ikinyabupfura turangwe n'ubupfura ako baguhaye wikagaya gafate ugatekera abana barye niba rero we hari icyo ufite aho kugira ngo ukagire urwibutso ukamanike ahantu hari umuturanyi wawe udafite namba kamuhi agashyire munda tugerageze kugira ubupfura n'ikinyabupfura muri ibi bihe bikomeye kandi tugerageza no kwishyira hamwe ngaruke rero ni byiza ko nkomeza guhamagara abanyarwanda kugerageza gufashanya uko bishoboye ariko nkahanga ijisho cyane ku mubyeyi wacu twese leta urumva mu kanya remezo kuvuga hari inkunga zirimo zigenda ziboneka zinjira mu isanduku ya leta biragoye koko nanjye nyumara kubona nk'iranguzanyo kera kigega cy'isi cyatanze na mwana yanjye ubundi umuntu ambwiye ngo ngabanye amafaranga kuko baravuze bati muyashyire mu buzima muyashyire muri imiryango itifashije mugerageze mwishyure ku myenda mufite yihutirwa hama mugerageze mufashe inganda ibyo bintu bine narabirebye ubwanjye ndavuga nti birakomeye afite ijosi ingana zo kwishyira mu bikorwa nzi ko ubwo badafite akazi koroshye nubwo hari iyo miliyari yaje ivuye muri ambasade ya Amerika nubwo hari ayo mafaranga ari gutangwa na Beka ariko naricaye ndavuga nti nk'umubyeyi ubundi iyo ukanye nemeza ngo kanga mu jisho nyine iyo amafaranga aje ari makeya abana baba barimo barira mu gikari urareba ukavuga uti sindahera hehe niyo mpamvu hari inama twatanze igihe twasohoraga itangazo tuvuga tuti nibahere hari abantu bababaye kurusha abandi turabizi kuva izi ngamba zafatwa hari abantu bari batunzwe no guca inshuro hari abantu bari batunzwe baryaga ari uko basohotse abamotari abayedi abajyaga kumesera abantu abajyaga kubakira abantu bari kuri za shantiyo z'abantu abari abo bantu bose uyu munsi ntacyo bafite barya kuko baryaga kubera ko bajya gutera ibiraka none uyu munsi ntabwo bishoboka none abo bantu rero hariyongeraho hari abantu kuva mu kwa 12 bari barasenyewe amazu hariya hano muri Kigali
ndetse no ejo bundi cyaruze gitera cyateye hari abamaze gusenyerwa abo bantu bari bakisuganya bagishaka aho batura umuntu tarabona aho atura hakazaho kandi wenda aratunzwe na ya mazu bamusenyeye hakazaho icyo cyorezo cyo kuvuga ngo bagume mu nzu afite ibibazo bikomeye byinshi byo kuba ariho atariho kuko aho atuye navuga ko ari nko mu manegeka ko bose bari bagiye binegeka ahantu bagishakisha aho batura none hakubitiyeho kutabona icyo kurya abo bantu nabo urumva bakeneye gutabarwa byihuta impamvu mbavuga ni uko kenshi mbona batabaza barimo baratabaza barahamagara ati nyamuneka mudutabarize nyamuneka niba dufashe barebe uko badufashe hanyuma rero hakaba nta nyine n'abantu ikindi nyirango nongereho ntabwo abantu bari hano mu mujyi wa Kigali gusa ndatekereza ko abantu bamwe gukunda kwibaza mu mujyi wa Kigali ariko no mu yindi mijyi za Huye za Rubavu za Karongi aho hose za Rusizi hariyo abantu nabo bakoraga iyo mirimo uyu munsi badafite icyo kurya niyo mpamvu rero leta nk'umubyeyi kuko yo igera hose ikareba hose niyo mpamvu natanze navuga nti nyamuneka utwo dufaranga duke batanze turimo tuza nk'umubyeyi ubanza umva abana babo mu gikari barimo barira ubanza ureba abo bantu bababaye kurusha abandi ibiryo bibagiriho hanyuma ikindi nkavuga nti harimo kuko iki cyorezo nubwo ari amahirwe ko umubare w'abarwayi wagabanutse uyu munsi bigaragara ko wagabanutse tugize amahirwe byarangira ntagire n'undi murwayi twongera kubona bikanarangira burundu tukava muri iki gihe gikomeye ariko niba ari igihe urabona bongereho ibindi byumweru bizageza mu itariki ya 19 z'ukwa kane abantu batarasohoka mu rugo babandi bahawe ubufasha bwa mbere uyu munsi bakubwira bati bwashize kandi iminsi yariyongereye kandi hari n'abatari bakagira n'icyo babona muri bya by'umweru bishize urumva ni ukuvuga ko umubare w'abantu wiyongera hari n'abantu bari bafite ubushobozi bukeya ubu burimo bugenda bugabanuka uko iminsi iba myinshi nkavuga nti leta ikindi gitekerezo nari natanze ni ukugabanya imisoro ku biribwa kugira ngo abo bantu nibura bashobore gukomeza kugira ubushobozi bwo gukomeza guhaha bataza kongera umubare wabo leta igomba gufasha ubwo ndavuga kuri ya nkunga yageze mu kigega cya leta kuko yagezemo ndimo nditangira ibitekerezo by'uburyo bagerageza kudufasha ubundi ikindi tugeze mu gihe cyo guhinga ubu kubera ko ibihe bikomeye bihari ndetse na nyuma y'aho ibihe bizakomera birasaba ko tuzaba dufite nibura umusaruro uhagije kuko n'amafaranga azaba ari makeya yari bwo abantu bongeye gusubira ku kazi kugira ngo ntashobore kuba bafite ubushobozi bwo guhinga bwo guhaha byari bikwiriye ko no muri ya mafaranga make igihugu cyacu cyahawe bagira uburyo bafasha abahinzi nko kubona ifumbire ku giciro kiri hasi cyane kubona imbuto zo gutera ku giciro kiri hasi cyane kugira ngo bahinge kugira ngo nibasarura nibura iyo myaka yabo bazabe barayitanzemo amafaranga make kuko hagati aho ngaho baragomba nabo no gutanga amafaranga kugira ngo babe bari gushobora kuba bariho mbese ni kugira ngo amafaranga afashe muri izo domene mu buhinzi muri ba bantu babuze uko bagera batarimo kubona uko batari biraka batari hano mu mujyi gusa ndetse no mu ntara hirya no hino noneho rero tukana na mu nganda rero za nganda nge ndatekereza ko uyu munsi ntabwo dukeneye inganda zo gukora zambaraje cyangwa iki hakenewe ibiryo kugira ngo bikomeze biboneke ku masoko za nganda rero nazo izo zireba izikora ibiryo ibiribwa ibintu mbese by'ibanze abantu bakenera mu buzima zikomeje zo zigakora ndetse zigakora ku buryo dusagurira n'amasoko yo mu baturanyi nubwo imipaka yabaye ifunze ariko iby'ibicuruzwa byo ntekereza ko bigenda byanadufasha kugira amafaranga tubona mu gihugu abandi bo muri izo nganda bagakomeza bagakora inganda zigakora zigasora nubwo bazigabanyiriza imisoro kugira ngo zishobore gukora nazo ku biciro byo hasi kugira ngo abantu bashobore guhaha ndetse n'abakozi bazikoramo bagahembwa bityo na leta ikabigabanyije umubare w'abantu igomba gutunga muri bwa bushobozi bukeya na leta ifite mu by'ukuri nibyo bitekerezo numvaga natanga kuri ibyo kuri amafaranga makeya nanjye ndabona ko ari make rwose ari kwinjira mu isanduku ya leta ariko ibyo bice uko ari bitatu bakabishyiraho imbaraga cyane kugira ngo turebe uburyo abantu bakomeza guterana inkunga tukareba ko iki cyorezo tukivamo nta munyarwanda dupfushije kubera inzara ntihagire upfa kubera coronavirus ntihagire upfa kubera inzara kubera ko abanyarwanda twashyize imbere inyungu rusange za buri munyarwanda umunyarwanda wese ahora agarwanije ishema yo gushyira imbere inyungu z'umunyarwanda mugenzi we n'ikindi nongeye gushima ubuyobozi bw'igihugu cyacu ni uko bwakoye hari amafaranga bashyiraga mu gaciro nibyo abantu benshi batangiye guhamagara bavuga bati ariko se agaciro ko twashyizemo amafaranga ko hari igihe cyo kugoboka abantu amafaranga bayakozemo bakaduha ibiryo wenda leta yasanze amafaranga itayakoramo kandi nkurikije wenda uko mbibona hari igihe amafaranga aba adahari kubera ko niba ari amafaranga bacuruza hari igihe aba ari mu mpapuro hirya no hino atari amafaranga kaje ushobora gukura kuri konte ariko nibura kuba iyo misanzu abantu batangaga
urabona abakozi bose bakoraga amafaranga bayatangaga, ziriya nganda zagiraga amafaranga zigomba gutanga. Ibyo nabyo birongerera ubushobozi abantu bwo kuba bashobora guhaha, bwo kuba nacyo ni ikemezo cyiza rwose nageraga ngo nacyo nshime, bakomeze barebe uburyo bakorohereza abaturage kugira ngo turibe uburyo twafatanye iki cyorezo tukakivamo rwose nta muntu uhungabanye. Umuntu yavuga ngo ari amafaranga kuba ari mu mpapuro, kuba abantu barayatanze kandi ari uburyo bwo kwihesha agaciro, nta buryo dushobora gufatamo nk'ingwate ukajya gufata ahantu ariko ukabuzi ngo uzishyura, ariko azishyurwa avuye aha ngaha mu byo tuzacuruza tuzunguka. Ibyo ntabwo umuturage watanze ari amafaranga ariko kuri ubu ngubu akaba abona agowe n'ubuzima ashobora kubitekerezaho. Ibyo ngibyo kubitekerezaho ni uburenganzira bwe rwose. Umuntu watanze umusanzu we mu gaciro akaba yavuga ati se ko ngeze habi, ntabwo leta yari kure gushaka uburyo afata ahantu ingwate. Ibyo narabivuze no mu kiganiro twagiranye ubushize, naravuze nti hari ibigo bya leta ishobora kubigujijemo amafaranga ikaba yafata amafaranga ikaba yigujije, noneho ibintu byasubira mu buryo ikabona kuyasubizamo. Ibyo ni ibintu bishoboka rwose leta ishobora gukora, ariko ubu reka duhere kuri utwo duce baduhaye bigaragarira abaturage ko ba noneho yanusuka kandi navugaga abandi kubwira abanyarwanda ntihongere kukagaya ngo bagajugunye hariya yanusuba yongere ive ku nusu nibura igere ku biro bitanu ubwo inkunga zirimo ziboneka, ariko abanyarwanda bumve ko babonye icyo kurya kandi bigende bigere kuri bose, buri bose bababaye. Ngira ngo niyo mpamvu mu gitekerezo nari natanze ko ari ukuvuga ati twe dukwiriye komite de crise, kuko icyo gihe bamenya mu by'ukuri kubera ko tugize iki kibazo dufite abaturage bangahe bagezweho ingaruka n'iki cyemezo dufashe, abo baturage bagahita bashakirwa mu buryo bwihutirwa uko bashobora kugerwaho kugezwaho n'iyo nkunga. Kubera ko bidakunda bikagenda muri ya procedure isanzwe ya administration, ibintu bitinda bigakururukana. Nabonye hari inkuru wakoze yufasha umuntu w'umuvandimwe w'umunyarwanda yatanze uba mu Bufaransa akayitanga hano muri Kicukiro, ibiryo bikaba bimaze nk'iminsi ibiri itatu bitaragera ku bantu. Urumva ni ikibazo, ni cya kibazo cya kubona amagambo mu Kinyarwanda birangura le rodeur administrative. Donc ni byiza ko Minaroc ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu ivuga iti ibyo gufasha ni mubinyuze mu nzego z'ubuyobozi, nibyo. Ariko ikibazo izo nzego z'ubuyobozi kuba zifata ibiryo bikamarana iminsi ibiri itatu abaturage uburyo bitarabageraho kandi bashonje, kandi urumva ibiryo birahari abaturage barashonje. Ni ikibazo gikomeye. Aha binyibukije n'andi makuru nabonye, abantu bo ku Gisenyi bo muri za Rubavu bagemururaga amata kuri Goma bafite ikibazo cy'aho bashyira amata yabo, kuko nyine abaje bambwira ati kano gace karimo amata menshi. Iri ya karagiro rya Mukamira rifata amata yo mu mafama ari hafi aho ngaho, none umuturage ufite amata ye yabuze aho yashyira. Bavuga nti ni cya kibazo navuze n'ubushize cya organisation. Donc tuba dufite komite de crise, nk'ibyo byose ni ibintu bahita bareba bagahita bavuga ati nze muri aka karere burya harimo ibiribwa, harimo amata, harimo apfa ubusa, kandi ikigara kenewe, kandi wenda muri mu burasirazuba kenewe, kandi no kurumva ya komite de crise ihari. Abantu bahana amakuru mu buryo bwihuse, bagakora mu buryo bwihuse, ntibuge muri bwa buryo bwa administrative ndi mu kuvuga usanga ibintu bitinda ugasanga numero nkubira babaje ko abantu bako Gisenyi kuvuga bata mata twabuze aho tuyagurisha, ugasanga umuntu ashobora kuba yamena mata numva batamena ntabwo bavuga kumena mata bavuga kuyabogora kubakabogora mata kandi hari abantu barimo bicwa n'inzara. Turi muri gihe cy'amakuba kimeze gutya. Ndio kubererekana n'icyo kibazo cy'organisation navuze. Ubundi iyo ibihe bikomeye nk'ibi babigomba organisation y'ubuzi yindi itari iyo dusanganywe kugira ngo ibintu byihute abantu batabarwe. Ariko niko bimeze. Igitekerezo cyanjye ndakomeza ngitse kamere yo nkomeze nkivuge mvuge nti nyamuneka nimutabare muve, kuko nk'abantu mu burasirazuba kuvuga bati umuntu ari gusohoka kugira ngo ajyane igitoki cye yakigeza hariya, ariko agakubitana n'umuntu akamukubita ikiboko akamusubiza. Icyo nacyo ngira ngo namagane rwose abayobozi badufashe. Umuturage yiye gukubita ushya gukubitishwa ikiboko, umuturage ushobora kumubwira agasubira mu rugo, ariko kumukafata ntabwo ikiboko ari cyo gikiza. Abantu bose hirya no hino bakumbwira ati ikiboko kirimo kirarisha, ntabwo ikiboko ari cyo gisubizo. Ushobora kubwira umuntu neza utamukubise ko ngutiwa muturage we warenze kumabwiriza subira mu rugo, nta kubera impamvu ihari guma mu rugo. Nabonye umuvugizi wa polisi abivuga neza, guma mu rugo kwa mbere, guma mu rugo kwa kabiri, guma mu rugo, guma mu rugo. Ariko niba atabikoze ntabwo iki ntabwo inkoni ariyo iri mumubwire nibagerageze kugabanya ikiboko. Ariko nk'umuntu ugiye guhaha njyawe nibyo nene bivuze aho ubushize, umuntu ugiye guhaha biragoye koko. Numvise umuvugizi wa polisi avuga aterega abantu barimo baratubeshya,
n'abanyarwanda tugeze turi mu bihe bikomeye ariko tugerageze rwose koroherana navuze tworoheje ubuzima ubundi iki cyorezo twakivamo neza niba ugiye guhaha gerageza kugaragaza ko ugiye guhaha koko nabo bibwira nabo babyumva ariko gutuma nk'abantu bakavuga bavuga bati ibiciro biri kuzamuka kubera ko ibintu bitagera ku masoko uko bikwiriye uwakavuga akavuga ati ndigomba kujya kurangura Kimironko nabwo iyi nkoni ndi ku mugongo nkabigeza hano bikazamuka ugasanga biri mu guhenda ibyo byose biri kugaragaza ko yiba twe dufite ya komite de crise ireba ibyo bintu byose ubundi byakunda ku buryo ibintu bigenda neza ibicuruzwa bikomeza bigahererekana neza ntihagire umuturage uhutazwa ibintu bigakorwa neza bigakunda bikajya ku murongo byose ni uburyo bwo kwiyoruganiza ni ubwo kurya gushyira ibintu ku murongo no kuri gahunda kandi byakunda ntabwo abanyarwanda turi abaswa nzi ko byashoboka twari turimo tugaruka ku bantu bari kubona ibyo kurya ariko bikeya bakabinenga bakavuga bati tugiye kubimanika ahantu biba urwibutso ariko nagira ngo dukomeze no kuri iki kintu cy'abayobozi b'inzego z'ibanze bari gushyirwa mu majwi ko nabo bari kubinyereza hari ingero nyinshi za muri Nyamirambo aho abayobozi b'inzego z'ibanze bamwe na RIB yagiye bata muri yombi bakurikiranyweho kunyereza ibyo biryo babigenewe abaturage bo biraza gukunda gute kuko nicyo kiro n'inusu n'iki byose ushobora gusanga bigenda bitewe n'inzira byanyuzemo akaba ariyo nyine yaroba umuturage afata bikaba yabigiraho amakuru yo kuba hari ubuyobozi bwabirigishije abibona hariho nk'ikiganiro nahoze mbona cy'abantu nyine bavuga bati umuyobozi yabicishije aha ati ijerekani yayinyujije aha ugasanga bafite amakuru donc ugasanga ahanini barimo barashyira icyasha no kuri leta cyane cyane kandi bitana bibatumye rimwe na rimwe izi nzego z'ibanze zo zikore zite nibyo nabo bagomba kugira ubunyangamugayo nabo ni abanyarwanda ntibagira ubunyangamugayo be kuba barusarurira mu nduru ni byiza nabonye ko inzego zibishinzwe RIB iri gukora neza akazi kayo barimo kugerageza kubakurikirana ndiza kubwo batangiye gukurikiranwa biza guhagarara kuko kuko umuyobozi wa hariya niyumva ko wahariya muri iyi ntara cyangwa muri aka karere cyangwa muri umurenge yafashwe ubwo nawe ntegeza ko bimubera isomo ko ryatabyongera ariko ndagira ngo nibutse ko hari naho byatanzwe neza bikatangwa ari ibyo bikeya nk'irobo ariko ariko byatanzwe kuko ngo muri Nyamirambo umaze kuvuga nk'umuyobozi abaturage koko baregaga umuyobozi w'umudugudu ariko umuyobozi w'umudugudu ngira ngo abonye ko bisobanuye neza avuga ati ngiye bagiye bambwira ko ikiro cy'inusu y'umuceri igomba guhabwa ariyo ibarirwa umuntu arabyerekana neza uko byapanzwe ndetse banabitanze ari ibiryo bifunze urumva rero nk'aho ngaho ntabwo umuyobozi yabizira kuko n'ibyo nyine n'ibyo yagejejweho ni n'ibyo yashoboye gutanga niyo mpamvu ndimo kubwira abantu nti ni gakeya ariko ukuntu barimo babyakira ntabwo nabishimye nta muco wa kinyarwanda urimo tugarukiye mu muco rwose nta muco urabigaya burya ubundi cyane tukigira ubupfura waranagaye ukagayaga mu mutima ariko urabyo kujya hariya ugasandara tugerageze none se ko turi mu bibazo bigende gute leta niba ari ubwo bushobozi yashoboye kukugezaho bw'iyo nuzu yakire ugende uyitetse ariko niba uyigaye aho kugira umutako buhereza umuturanyi wawe ufite kuko ibintu birakomeye ubwo ibintu birakomeye ntabwo ari ibintu byo gukina noneho leta nayo niyo mpamvu mu kanya nandi mvuga nti ubwo imfashanyo zabonetse wenda ko kanusu n'ako karobo yagatanga ko imfashanyo zitabonetse reka twizere ko ubwo yabonye amafaranga ko noneho iza gutanga ibiryo bigaragara nyine umwana abona akavuga ati umubyeyi wanjye yangaburiye koko ntabwo nanone ntabwo nirengagiza ndimo kugerageza nanjye kugenda ntanga ubufasha kuko abantu bafasha kugerageza kugezageza nanjye ko mugisekereza ku bantu ugasanga bitoroshye kuko kugira ngo uzavuge ngo uzabone ibiryo ushobora guhaza abantu urabona iminsi iraba myinshi niba umuntu umunsi umuhaye ibiro bitanu by'ibishyimbo by'umuceri bya kawunga ushobora gutekereza tubite n'umubare w'abantu bari mu rugo uti wenda nibura aramara icyumweru ariko nyuma y'icya cyumweru se azabaho ate none dutekereze leta twe gutekereza ngo iraterura buri munyarwanda wese abona imifuka ingahe simbizi ko bibuze gukunda kuko ubushobozi ni buke ariko duke duhari icyo nifuza ni uko duke duhari dutangwa uko bikwiriye buri muntu agahabwa icyagenewe umuntu kikamugeraho ayo mafaranga y'inguzanyo twahawe n'ayo abanyamerika batanze n'ayo banki do kigali yatanze n'ayo abandi bari bugende batanga akakora koko icyo agomba gukora akagera ku bantu akabafasha uko bigomba gukora nyine abantu ntibakomeze kubona ka kanusu hanyuma wenda umuntu yagaruka kuri iki kintu akibaza ese
nibiba bikomeje gutya na nyuma yaho hagafatwa izindi ngamba wenda icyorezo ntikibe kigabanyutse byo bizakomeza kugenda gute hari ishusho yindi mubona bishobora kuzagira nyuma yuko tubonye iki byumweru bibiri bidusigiye twa turi kwinjiye icya gatatu kirarangira uyu munsi tujye kwinjira mu kindi cyumweru gisa nk'ahari cya nyuma ni cya gatatu tujye kwinjiramo biraza kuduhira ihe somo rindi nta isomo rikomeza isomo ni rimwe ni ugushyira hamwe ni ugufatanya ni ugutekereza mu nyungu y'umwenegihugu niba uri umuyobozi utekereza mu nyungu y'umwenegihugu ubutyo uti impamvu ndaha ni ukubera ko hari abo nshinzwe kuyobora niba ari abo nshinzwe kuyobora ese ndimo ndabakorera icyo nakagombye gukora nuko abantu bagira ubumunyangamugayo kandi bagira ubumuntu muri bo kuko nitwigiramo ubumuntu turi bwumve ko tugomba gufashanya ntabwo uri buhabwe imfashanyo yo gufasha abantu ngo hanyuma uyikubire iwawe no mu nshuti zawe ntabwo uri buhabwe amafaranga yo kugira ngo ufashe bene igihugu ngo amafaranga wenda uyishyirire mu bindi wowe ubona bigufitiye akamaro kurusha ababene b'igihugu ni ukuvuga ni igihe cyo gukomeza gutekereza mu nyungu rusange z'igihugu mu nyungu rusange z'abaturage bose b'igihugu kuko impungenge mfite ni uko uko iminsi igenda iba myinshi ku bantu nyine ubuzima buragenda buremera ndetse niyo mpamvu navugaga nti leta itangira itekereza ku buryo ni byiza ejo bundi yagabanyije mu gaciro nk'abarimu bari ikibazo cy'abarimu nacyo nakibonye barimo baravuga bati badukata 5% ngo yo gushyira muri koperative mwarimu sako kubera ko ibihe bikomeye kuko ntibari bakwiye kutureka amafaranga ndetse usibye kuba baretse kuba badukata uyu munsi ahubwo nayo ngayo twatanzemo kuko byitwa ko ari ukwizigamira bakaba bageza ayo baduhaho natwe akaturamira kuko ngira ngo warabyumvise iminsi yashize kiriya kigo kigenga amakoperative cyaravuze kiti abo makoperative nibashaka uburyo nibura babahaye amafaranga inyungu amakoperative yabyaye abaha abanyamuryango babo nubwo bitagenze neza benshi barimo kuvuga ati ntabwo byagenze neza ariko nibura abarimu bavuga bati nta nubwo koperative yose akwiyemera kuyaduha ibyo rero ni ikibazo niyo mpamvu ndimo kuvuga nti leta nk'umubyeyi nirebe aho hose hari uburyo amafaranga yagenda agakurwa ku bantu aho mafaranga bahagaze kugira ngo abantu bakomeze bagire uburyo bwo kwitunga kuko niba mwari umuntu yitunze erega arimo gutungana mugenzi we munsi y'urugorwe arimo kumuha agafuka igikoma hanyuma abana kakabafata mu nda abana bakirirwaho ngaho aho hose rero leta ntigomba kugenda ishakishiriza uburyo bwo kugira ngo yorohereze abantu noneho n'abantu nabo boroherezwe mu buryo bwo kubaho kuko turi mu bihe bikomeye bisaba ko umuntu wese agira icyo yigomwa agira icyo atanga kugira ngo dushobore gufashanya turebe ko iyi minsi twayisimbuka ariko cyane leta niyo ifite uruhare runini kuko niyo mubyeyi duhanze amaso twese niyo ifite uruhare runini rwo kureba ibyo bintu byose bikagenda biva mu nzira kugira ngo abantu bashobore kubaho hanyuma hari ikindi kiri kugenda kigaragara ni wanabikomojeho ariko nagira ngo tukongere tubigarukeho ibintu byo kuba abantu bashobora kwiteranya hari amatsinda atandukanye hari abantu babana mu buryo butandukanye ushobora gusanga abantu bahuriye ku wenda mu kazi runaka cyangwa se bafite ikindi kintu kibahuza ariko bakavuga bati muri twebwe harimo abantu batishoboye mureke dushake ukuntu twakwikusanya tubafashe ngira ngo mu mabwiriza Minaroke yatanze harimo kuba inkunga zose zigomba gutangwa zigomba gushyikirizwa leta akaba ari izitanga ibi byo ntago biri buze gutuma hari abantu bashobora kubihungabaniramo ntibabashe kubona inkunga kuko ya nkunga nijya muri leta ifite ahantu iri buyishyire ifite abantu iri buyihe nyamara hari abantu bashobora kumenya akababaro k'umuntu kurenza uko leta yakamenya ubundi nta muntu wamenya umubabaro w'umuturage kurusha leta ubundi niko byari bimeze nta muntu wari ukwiye kumenya umubabaro kurusha leta kuko inshingano y'abayobozi ikintu cya mbere ni ukumenya abaturage bayoboye bahagaze bate bafite ibihe bibazo turatabara gute ntekereza ko ari muri urwo rwego minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu yari yavuze ati ubufasha bwose babuhe inzego z'ibanze hanyuma inzego z'ibanze zishobore nyine kubutanga kuko zizi abo bantu ndagira ngo banze ngira icyo ntekereza ko ibi ntibize gukumira wa muntu wari ufite agafungo ngo bimubuze kugaha uwo munsi y'urugo rwe ngo aha aravuga ngo reka banze akajyane ku murenge cyangwa ku mudugudu kugira ngo ataza abaza kugira ubyitwaza ngo ubwo Minaroke yavuze ngo reka tujyane mu buyobozi ngo ntabwo najya n'ikiro kimwe ariko icyo kiro kimwe gihereze umuturanyi wawe ndumva cyo kidakenewe kujya ku mudugudu ariko abantu batanga byinshi nka birabyura muvandimwe na Mari maze kuvuga ni rwo rugero ruhari nabo ikibazo gihari ni kimwe nongera gusaba inzego z'ubuyobozi Minaroke cyane ko nabonye ari so niri imbere ku isonga
ibiryo niba bitanzwe umuntu akabitangana umutima mwiza gihe kurara ngo bimara iminsi ibiri itatu biraho mu mastoke abaturage bamo baraburara n'ibintu biraho mu mastoke n'ubwo bya bindi navugaga cya kibazo cya organisation twagombye kuba dufite comité de crise ihita ikora ibintu amasaha 24 kuri 28 atare bandi bo gukora bavuga ngo turakora mu masaha leta duhembera ubu ntabwo ari igihe cyo gukora mu masaha leta rihembera abantu ni igihe cyo gukora bijyanye n'igihe igihugu kirimo ibihe bidasanzwe igihugu kirimo nuvuga ko rero nibi byo biri ahantu ukabaze ko abaturage bawe bagiye kuburara birababaje kubigumisha muri stoke ngo ngiye amasaha abampembera yageze kuko ngo ubu ntabwo ndi gushaka kumva impamvu ibyo biryo bikiri muri stoke iminsi ingahe gashira inkuru niwe wayikoze ubwo uzatubwira amaherezo niba bizanatangwa bikava muri izo stoke ariko icyo nongera gusaba nuko abayobozi bo mu nzego z'ibanze bari gushyikirizwa ibiryo nibagerageze koko bigere ku bantu kuko abantu barashonje pe abantu barashonje kuko buryo umuntu akuririra akakubwira ati nyamuneka mpa bitanu nge kugura kawunga mpa ikingire gute umuntu abababaye ni igihe rero cyo kugira ngo abo bo mu nzego z'ubuyobozi bumve amarira n'umubabaro w'abantu bashonje kandi babatabaje ya tugana ku musozo nagira ngo ugira ubundi butumwa ugenera abanyarwanda muri rusange bari guhura n'ibi bibazo bitandukanye yaba iby'inzara yaba bari gukenera inkunga ntibazibone abantu batari kubasha kubona uko bivugira abo bose bakeneye kumva icyo babwira ndagira ngo mbanze bwira abayobozi b'igihugu cyacu abaturage barimo bararira abaturage barimo baratabaza ndagira ngo bashaka uburyo bumva abaturage kuko ni umubyeyi ye kwirengagiza ijwi ry'umwana uri muri ra mu gikari kubera ko ashonje kubera ko inzara mwinshi nzi ko bikomeye nzi ko ari ibintu bitoroshye ariko uburyo uri mu buyobozi nyine ubuzi ko ugomba gukora ibikomeye nyine ntabwo bari gukora ibintu byoroshye nibarebe uburyo batabara abantu kugira ngo abantu be kwicwa n'inzara nakunze kubigaruka kuva icyo cyorezo cyatangira abantu ntibarindwe coronavirus ngo bicwe n'inzara byaba ari ikibazo bibabaje ngasaba abanyarwanda twese muri rusange ko tugira ubupfura turi mu bihe bukomeye turangwe n'ubupfura tubimfura ibintu byo gutera ibiryo hejuru ngo tutuntu tungana gutyo abantu bihangane uko turi twakire ugende ugiye kuturya cyangwa uduhereza umuturanyi wawe ni wowe mu rugo hari icyo ufite twe uragaya se ngo bigende gute ko rutwo ngutwo duhari ndabyumva abantu barababaye nibyo ndabyumva iyo baguhereje akantu nk'ako ngako uravuga uti bise akanga kandi akamaze iki wa muganize kari bungaburire ngo ntabwo iryo nibyo ndabyumva abantu barababaye koko ariko tugerageze kuba imfura mu byo turi gukora byose twirinde amagambo mabi twirinde ibintu bitagize icyo bitumarira twihangane dufashanye dutere imbere naravuze ngo kuva iki cyorezo cyatangira ndabwo ntabanyarwanda twitwaye neza tugashyira hamwe iki cyorezo gishobora gusiga twubatse u Rwanda rukomeye rwose handi abanyarwanda tuvoma muri uyu mubabaro ubundi twagombye kuvanamo imbaraga zo gufashanya tukumva ko igihe kigeze cy'uko abanyarwanda tuva muri bwa butsiko na bwa butiku duhoramo ahubwo tukubaka u Rwanda rwa buri munyarwanda wese abanyarwanda tugomba guhuriza imbaraga zacu tukubaka igihugu cyacu ku buryo n'ikindi gihe hazagira igihe nk'ibi bikomeye biza ntibiduhungabanye ntibidukoreho kubera ko abanyarwanda twubatse ubumwe dukorera hamwe twubaka igihugu cyacu murakoze cyane.